Vangosco, Vacuangati, Guinumore, Uzama Kirikure, Marazama Franga to Rafit, and I chose to give it. Guitar management is the name. It takes a Tukuanga Fasha to Sagutari Hunga, Guitar Moche. What you question, no credit to me, some of you Mufasha Guitar Moche. Chamberera, Yarangana, and Savako, Tumenisha, and Guitar Machiribube, kandi mu by'ukuri urebye abantu bari hano biragaragara ko bamenye ku gitaramo kiribube. Ntabwo ndinjira mu gitaramo kirimo abahanzi baririmba indirimbo kuza kumuvugizi wa RIB bwana Dr. Bimurangira Thierry gushyigikira igitaramo cya Cyusa bivuze iki ku muziki nyarwanda ese bivuze iki ku muziki wa Cyusa ndagusubiza mu buryo bubiri ntabwo ndi busubize ngo ni ibintu byiza bikomeye kuko Thierry yaje nkuko n'undi wese yaza agura itike nk'abandi cyangwa se aratumirwa nk'umuntu ariko ntago nabishyira mu rwego rwo kuvuga ngo RIB keretse RIB hani hafite icyapa yamamaza ibikorwa iyo tubona uri umurwana shyaka mwiza umuntu mwiza cyane cyo nayo guha ukazata amafaranga wayabonye undi umurwana shyaka mwiza mwana nkopa nkigendera ariko pesha twabivuze twabwo twaguha ariko pesha nagarije mu kwipa nawe nashizemo Muranzi yes you know me your boy P Odeka so zanga turi muri Kigali twaje mu gitaramo cya Cyusa Ibrahim ni muri concert yitwa Migabo concert anga turi imbere yaho umuterankunga w'iki gitaramo cya Cyusa Ibrahim kiri umuterankunga witwa Scovia Fashion niho twaje mu gitaramo cyo kugira ngo tubaye icyo bitandukanye anga muri Megabo concert na Scovia Fashion imiye mpamvu yateye inkunga iki gitaramo cya Cyusa Ibrahim ndetse niye mpamvu arahangaha ese igitaramo cyagenze gute so kuri kamera ni Lenuhari nange nitwa Pionika Suez maze ahangaha urimo ubona meza cyane afite amashati meza cyane ku mafaranga make kandi kiza cyacu kwa Scovia ni kimwe iyo tubona uri umurwana shyaka mwiza umuntu mwiza cyane cyo nayo guha ukazata amafaranga wayabonye undi umurwanda shaka mwiza mwana nkopa nkigendera ariko pesha twabivuze twabwo twaguha ariko pesha nagarije mu kwipa nawe nashizemo eh pesha turi ko pesha twe eh siko vyaga akazi ryari bame shize cyo umweru abari ibyumweru tatatu ngo mpembe ari buja kutama utanyishira ngo birakirika ari tere biri kweshwa muri ibitsi mwe kwipanga akazi oya karogagara akazi kacu namwangaje eh ubu ngubu akazi ni keza Eh Vango Scovia yakwangaje akubwira ati ngwino nkorere uzana bakiri bakurure maraza amafaranga ture yafite nta kibazo tugiye bufite igitaramo nacyo kimeze neza cyane nakibaje cyane mpamvu bamenya njanga no kugira ngo benshi bamenye se Scovia Fashion imeze bite ahubwo reka mabasha komeza gusobanura nyenye guhamagara bakiri komeza guhamagara ako guhamagara ba VIP gusa Scovia ubonye umuntu gashobora no kuri kwibana bamenya n'umuntu wanjye yaje mu gitaramo aravuga ati kamamagara abakiriye amafaranga yatane yose ariko urabona ko arabishoboye no kuri pe arabishoboye pe ntabwo bamenya byamunanira so mbere na mbere kamanze gushimire kuko nkizangana abanje guhagarara hano bari kubagenza bari duhagaze nabonye haza abantu biyubashye cyane ariho baza ufite serivisi nziza wari ufite umukobwa wakira bakiriya neza ariko byakarushe sinenze ko bashobora guhamagara abantu nawe nabonye ari gubakuru rubarisha cyane sinzi niba mbahamagara ariko nyine baraza kuko ni njye uri hano kuri standi njye nyine ndasa nkaho ni hari isoko yego bakiriye baraza hariho n'abari batanze komande batabonye umwanya wo kuza kuri shop barimo kuza hano tukabaha imyenda yabo nk'ubu birebye hano iyi twashyiza niyo abakiriye babuze umwanya urabona ko handitsemo amazina okay nuvuga ngo iyi ngiyi n'abantu bayiguze bataraza kuyifata baraza kuyitsanga baraza kwitora hano yego na hano rero n'undi araza hari umuntu aba adafite umwanya yego tukamupima hanyuma tukajya ku kazi wacu dukora muri mic ugeze kuri Rwanda Revenue ukurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion yes karagenda kakakugeza muri shop hasi muri mu nzu yo hasi ni isoko rinini rihari ricuruzamo harimo abacuruza n'ibindi bintu bitandukanye natwe nimo dukorera hanyuma umuntu tufata ibipimo bye tukagenda tukamudodera icyo iyo dushoje rero dukora turamuhamagara tukamumenyesha akaturangira akaduha adresse tukabimwoherereza atiriwaza ku kazi kubera ko hari igihe aba adafite umwanya yego mama Scovia umuntu arebye nk'ishati nziza y'umuryango wa RPF Inkotanyi ku giciro bihagaze gute nk'iyi ngiyi zifite ni komande twatanze abantu twazanye
nuko bamenye arimo kuvuga ngo arazicuruza uvuga ngo nje nta sinayigura ngo nyibone oya utanga commande kubera ko ntabwo ari umwenda wo kuvuga ngo urajya mu isoko igihe cyose ushakiyuriremo usangemo niyo mpamvu rero dufata commande anga muri umujyi wa Kigali dufite amafashion atandukanye ni karibu kiriya muze nta kibazo dufite amafashion atandukanye umwihariko wa Scovia fashion anga mujya Kigali nubwo dufitemo ibyiciro bitandukanye urabona ni urugero ukuriye kuri ishati nambaye niki mu byukuru urebye uyu mwenda ufite itandukaniro ryaho abagabo bamenyereka ari bo bambariye imyenda y'aya matise ariko urabona nk'uko mwambaye ubirebye ntago ari umwenda mubi tuyidoda rero mu buryo tworohereza abadamu nabo kuyambara kugira ngo made in Rwanda y'amashati ya le ye guharirwa abagabo urabona ishati umugore yambaye akambara ipantaro nziza y'umukara ashyiraho inkweto nziza ajya ku kazi uvaho n'umugabo yayambara akunda aya mabara iyi myenda abantu bose bamenyereye ko igomba kuba iva mu Bushinwa n'ahandi ikoze ariko nta matisi urabona ko tuba twadoze ni itise tudoda uvuga ngo si byaje ndibaza tuzi n'abidoze aha ngaha mu Rwanda ni igitambaro tukadoda n'iki ni igitambaro ku ikanzu y'umubyeyi mukuru aka nakagura n'umugore wanjye de kwayi mufite angana kuri iki ok busubiza nta kibazo de bana bakiriye bana bakiriye rwose abishimiye Scovia iyi ni Scovia shop no mu yimenye muri shika muri mike mu musure rwose mu mugani umwihariko urawugaragaje n'iby'agaciro kubona ni amatisi atandukanye umuntu ayitamo yego kuvanga imyenda myinshi abantu bamenyereye ko abashinwa aribo bayiza nikoze natwe turayidoda tuzana amatisi kuko naborega ni amatisi niyo mpamvu dufite atoriye umuntu ashobora no kuzana umwenda we yihariye tukamudodera dufite abatayeri beza iyi myenda iri hano yose byari ibitambaro byabaye imyenda mbere na mbere njyewe nashimishijwe n'uko wagiye mu bintu nk'ibi ngibi navuze nti umumama watinyutse nkabanaje mu itangazamakuru agaragaza itandukaniro ukurikije n'abandi bose barikoraga hanyuma akaza mu bintu byo gucuruza no agashyira ku bwoko kubona yaje kuri tere iby'agaciro cyane igitekerezo cyo kuvuga ngo urafasha cyusa gutera inkunga igitaramo cye wagikuye se ni ukubera iki wamuhisemo kugira ngo umufashe mu gitaramo cye icya mbere yaje angana ansaba ko tumenyesha abantu ko igitaramo kiri bube kandi mu by'ukuri urebye abantu bari hano biragaragara ko bamenye ko igitaramo kiri bube baraje turabashimira ko batwitabye tubahamagaye kandi naho bigeze biragaragara ko cyuzo atari budutenguhe n'itsinda rye kugira ngo bishimishe abantu n'abandi bantu ndetse na madamu mama Yohana nawe yahageze n'abandi kugira ngo rero ubutaha nitwongera guhamagara abantu tubagatara igitaramo nabwo bazitabye kuba babyina imbyino z'iwacu nk'abanyarwanda kuri jyewe ndabikunda kuko ngira ngo ntabwo ndinjira mu gitaramo kirimo abahanzi baririmba indirimbo zitari zo mu Rwanda nimvuga izo mu Rwanda ndavuga injyana zitari nyarwanda cyane ntabwo nkunze kujyayo cyokora abantumiye nshobora kujya ariko ntabwo ari ibintu nshishikarira ariko iki bitaramo bitandukanye birimo abahanzi babyina imbyino z'iwacu kinyarwanda bakunze kwita gakondo ndazikunda ndazitabira yego ubu ngubu tugeze muri Sama haba hari discount mwateganyirije abakiriya bagana Scovia shop muri iki gihe cya Sama yego ni ukuvuga ngo icya mbere umuntu iyo aje hariho umuntu ukubwira ati byanga bikunda ndagura dukora ibishoboka ku buryo tugereranya ibiciro by'aho igihe kigeze n'ibyo dutanga nanone n'ushobora kugurisha umwenda wa make kugira ngo utange ibidafite karite umuntu awambare rimwe bwa kabiri avuga ati biragatsinda cya kabiri twe tugira inama umuntu ukurikije umwenda yaguze kuko nk'utu uyu mwenda ntabwo bawumeshesha uwo ngo bawinike mu mazi umukozi akamure cyangwa nawe uwushyire hariya nuna w'umashesha imashini hari amasabune kugira ngo umwenda ugumane ubuzima umwenda nawo ni nk'umuntu iyo umuntu utamuhaye iby'umubiri ukeneye ntabwo ubuzima bwe bugenda neza n'umwenda rero ushobora kuwugura ari mwiza ukawufata nabi ukagira ngo waguze umwenda mubi kandi warakoze warawufashe nabi yego turagabanya mu by'ukuri hafi 15% ku biciro dusanga wawe ni kenshi cyane tugana ku musozi ukanga ubaze ikibazo ndakeka ko gishobora kuba ari cyiza ku bayahanzi muri rusange kuza k'umuvugizi wa RIB Bwana Dr. Bimurangira Thierry gushyigikira igitaramo cya Cyusa bivuze iki ku muziki nyarwanda ese bivuze iki ku muziki wa Cyusa ndagusubiza mu buryo bubiri ndatekereza ko Thierry ni umuntu ukeneye kwidagadura kwishima ntabwo ntekereza ko yaje nka RIB
kuko hano nta byaha byahabereye cyangwa nta nibyo akeka ko biri bube ngo bikumire ntabwo ndi busubize ngo ni ibintu byiza bikomeye kuko Thierry yaje nkuko n'undi wese yaza agura itike nk'abandi cyangwa se aratumirwa nk'umuntu ariko ntago nabishyira mu rwego rwo kuvuga ngo RIB keretse RIB hano ihafite icyapa yamamaza ibikorwa ntabyo wakwibaza ngo kuko RIB kuba yaje kumenyekanisha hano ibyo ikora hari abantu benshi RIB ifite inshingano ebyiri kugenza ibyaha no gukumira nabwo nubwo yaba yaje muri urwo rwego rwo kubwira abantu ko bakwiye gukumira abigisha uko bakwiye kwirinda ibyaha nacyo ntayo ariko ntabwo ndi bufate nk'igitangaza kuko muri iyi sara ureba harimo n'abarenze kuba ari umuvugizi wa RIB arimo dufitemo ba honorable ba senateri baricaye hano dufitemo abayobozi bakuru rero kandi nabona abantu bakeneye kwishima ngo umunsi wo gutanama batarame amasaha y'akazi aba yakazi ntabwo nabifata special za RIB yaje yego reka ngushimire nk'uvuga ngo komeza utere imbere iduka rya ritera imbere ukomeze ubone abakiriya nawe utere imbere mu mwuga urakoze cyane ariko uramu koze ngo ntibamenye abo mugumane we bamenye agomba kuguma muri iri soko ubundi agiye ko mbona ndi umwirukane ajya gushaka abantu b'imbere eh ahubwo ajya gushaka n'imbere ubu niyo gahunda umaze boko so aha ngaha rero tumaze kuvugana n'abantu benshi bagiye batandukanye twa turangaga ku iduka rya Scovia Shop ikiganiro mu wowe kiza tugeranye na mama Scovia ndetse n'abamenya urimo mushakira abakiriya muri rusange kugira abashe gukurura abakiriya none yano hari umustari nkabamenya abakiriya baza bahagana abona na cameraman irene bambaye agapira keza ku muryango wa RPF ngo tanye bakaza bahareba yindi tukapewe ni kasweze ariko birangije baba bana beza barasa